Kristo atwishimire nari umukozi we. Reka mbabwize ukuri. Sibyo? Uko bahuye icyabatandukanye. Nuko byagenze kugira ngo umukobwa abe yatandukanye n'umuhungu witwa Kristiya badakoze ubukwe kandi aribyo bari biyemeje. Hari abantu benshi nagiye mbona muvuga muti Kristiya ni umuhemu, ni umugome, yahemukiye Mwiseneza Josiane. Abandi namwe muvuga ibintu bitandukanye. Ariko mu by'ukuri cyari kibyihishe inyuma nawe ino cyumva urubaza kumva impamvu ya byose. Jose wiriwe? Wiriwe neza. Umeze ute? Umeze neza. Ni Albert Niyonsaba wo kuri Baraka TV. Umwe w'imye ikiganiro. None se umeze neza? Meze neza. None se? Ego. Nende kuri kamera. Nari nguhamagaye. Umenye ko umuyegisi wawe afite ubukwe. Yes, reka nizere ko mumeze neza, nizere ko muri amahoro nta kibazo mufite, abafite ikibazo muri hangana. Niko isi imeze, tuyibamo n'ibibazo dukengana nabyo cyangwa se duhindurana n'ibibazo. Biva muri kimwe ujya mu bindi. Nuko isi imeze, nuko isi idutwara, nuko nguko izadutwara nyine kugera tuyivuyemo. Gusa ikiba cyiza nk'umuntu nuko ugomba gusenga cyangwa se ukarushaho cyangwa se ugasaba uburyo bwo kwiyakira mu bibazo byose waba urimo kugira ngo deranwe tujya tubona abantu biyambura ubuzima bitewe n'ibibazo bahuye nabyo. Ntago ari byiza buriya nabwo tubyite ubugwari kuba wakiyahura bitewe n'ikibazo urimo runaka. Ntago ari ibintu byiza icyo uko cyaba kimeze kose. Hanze hari ibibazo, hari abananiwe n'ubushako, hari ibibazo by'imiryango, umuryango uvukamo muri rusange. Hari ikibazo cy'akazi bakakwirukana ku kazi, ya mudama akakunanira, umugabo wakakunanira. Bijya biho cyane ariko ntibikaba impamvu yo kwiyambura ubuzima cyangwa wumve wakiya ku buzima. Ntago ari ibintu byiza cyane, ntago ari ibintu byatuma rwose abantu ku isi bakwita intwari. Intwari nihangana n'ibibazo, intwari si yishyira mu bibazo. Rero iyo wiyishe cyangwa se ukiyahura, uba witaye mu bibazo, utaye abasigaye mu bibazo, ubataye bahaye karande mbi. Karande y'ubwiyahuzi buriya ni karande hari kugira ngo tuzagukwiragatsindwa. Kuri uno munsi rero hari ibibazo byinshi cyane muri sosiyete. Hari abavuga bati imiryango urushako bra bra bra, abasore b'ubu, abakobwa b'ubu ngubu. Ugasanga umukobwa arakubwira ati ubundi umukobwa ushaka kuba umumama warabaye umumama kera, ushaka kuba umumama wahora uryamana n'abagabo, none se ushaka kuba umumama, cyangwa ushaka kongera kuba umumama, ushaka kuba umupapa uhorana n'abakobwa, wahora uryamana n'abakobwa, none se ushaka kuba umupapa? Ntabwo bishoboka. Wowe ushaka kuba umumama wabaye kera, ushaka kuba umupapa waramubaye kera, ntabwo byashoboka. Niyo mpamvu iyi si nyine tugenda duhura nabyo byinshi, nibyo biri mu ngo tuzarwana nabyo kugera dushaje. Ariko kugira ngo bihandoringwe bitangira umuntu akiri umusore, akiri mu bukobwa, akiri mu bukobwa. Wishaka kujya kuba umudamu kandi warabaye we, wishaka kuba umugabo kandi guteza ibibazo, kandi uzajya uhamagara abantu ngo byanze, ngo umuryango byanze, kandi watangiye kubyica kera. Ibibazo turikwirukira nk'urubyiruko kanjye ndimo. Ariko ntabwo navuga ngo ntaho twabihungira, hari aho twabihungira. Ni ukwifata, ni ukuboko konyine gusa. Uno munsi rero ntabwo ari cyo ngicyo cyari kinzanye, nakaba kanyuzemo. Uno munsi icyo nshaka ko tuganiraho, ngira ngo byari 2019 ubwo umukobwa yavaga ku kiba agiye muri Miss Rwanda cyangwa se marushanwa yo gushaka umukobwa mwiza mu mico, mu buranga ndetse no mu bwenge. Ubwo ni Miss Rwanda 2019 Mwiseneza Josiane araza rwose yasitaye ivi, murabyibuka? Ngira ngo ni amafoto yagiye acaracara acikisha abantu ururondogoro, mugenda mumumenyera ku Cyongereza, bamwe mumuseka, abandi muti ni ibisanzwe. Buri wese nyine nuko akumva, cyane ko hano turi freedom of speech cyangwa se ya muntu nyine yemerewe kuvuga ibyo ashaka
ajya muvuga ibintu byinshi bitandukanye. Jose rero yakunzwe n'imbaga nyamwinshi, yakunzwe n'abantu benshi cyane batandukanye, cyane ko ari naryo kamba yaje guta kuba ajyana ry'umukobwa wakunzwe n'abantu benshi cyane muri Miss Rwanda, cyase Miss Popularity, Miss Popularité ya birata bibaterwa wowe n'uwe muvuga. Popularité ni igifaransa, popularity ni icyongereza, sinzi sajya mu gifaransa naho bavuga Miss, simbizi nuko uko gahunda zimeze. Josiane rero yaje kubatwara ikamba ry'umukobwa wakunzwe n'abantu benshi kurusha undi mukobwa witabiriye Miss Rwanda 2019. Abantu bamwe bati nyamara Josiane baramwibye ari kuba Miss Rwanda, abandi bati birakwiye, havuzwe byinshi cyane bitandukanye. Ya ariko Miss Popularity ngira ngo yaramunyuza, ahubwo abantu bamwe bakibaza ati se yamugiriye mu maro bla bla bla, harimo bagiye bamwemerera ibintu byinshi bitandukanye, ngira ngo mwagiye mubona abamwemerera mu modoka bakamwemerera n'ibiki n'ibiki. Yahe mubyari mu maro kuko yakomeje kwiga kaminuza, na yaratubwira nimba yaba yarayikomeje, ariko umundi yagiye kwiga kaminuza nimba yarashoje nimba yarakomeje simbizi, ndaza kumushakisha muri no minsi tuganire ambwire aho bigereye nuko bimeze. Josiane Mwiseneza rero yaje kugenda amenyekana mu bantu, ariko nubundi imyitwarire idatandukanye n'iyabandi bantu, abe yakundana, abe yasabana n'abandi no guteretana, niko nabivuga. Miss Josiane yaje kugira atya ahura n'umusore witwa Christian Twishimire. Christian Twishimire nari umukozi we, reka mbabwize ukuri, sibyo uko bahuye icyabatandukanye nuko byagenze kugira ngo umukobwa abe yatandukanye n'umuhungu witwa Christian badakoze ubukwe, kandi aribyo bari biyemeje. Hari abantu benshi nagiye mbona muvuga muti Christian ni umuhemu, ni umugome, yahemukiye Mwiseneza Josiane. Abandi namwe muvuga ibintu bitandukanye, ariko mu by'ukuri cyari kibyihishe inyuma, nawe nukimva urabaza kumva impamvu ya byose. Mbere na mbere Mwiseneza Josiane wavuga ngo yahuye ate na Christian, bahuye baganira kuri business. No musore witwa Christian afite kampani yitwa All In International Production, ikora ibintu bya brand, bakora printing, bakora graphic design, bakora photoshoot, video, ibintu nk'ibyo. Nibyo ngibyo bakora, bakora hano mu Majest Plaza, maybe kari mu muryango wa 11 niho bakorera muri first floor. And then bahura bagiye gupanga business. Mugura bagiye gupanga business, baraganiriye baraganira ntibumvikana kuri business, gusa basigara baganira nk'abantu bamenyanye. Nicyo kintu cyabahuje mbere na mbere, bagasigara baganira nk'abantu bamenyanye. Gusa Christian akaba yari afite undi mukobwa atereta mbere y'uko neza Josiane. Nuko amaze kugira undi mukobwa atereta, byaje kugenda bite rero. Nakomeje kuganira na Mwiseneza Josiane kugira ubwo bakundanye. Bakundanye, Christian ni umusore utajya urangwa n'igihemu. Gutandukana n'umukobwa bibaho, ariko kumutendeka byo nabita igihemu. Buriya yumva utari gukomezanya n'undi n'umukobwa, ushobora kuvuga butereka nceho gutya, ikosa yakoze wenda yagiye atamubwiye, ariko undi yaje kubimenya nyuma ukagenda byumva. Noneho rero ubwo ngubwo ukuntu byaje kugenda, Christian yaragiye asiga uwo mukobwa. Amaze kumusiga asanga Mwiseneza Josiane COVID-19 ibiteyemo, tuba tugiye mu gihe cya COVID cyaguma mu rugo. Umukobwa n'umuhungu barakomeje barakundana, wa mukobwa wakundanaga na Christian akamuhamagara, agahamagara Christian, yewe urukundo rwari rugeze aha ryoshye. Mwe na mwe Christian akamubwira ati mbabarira ntuzongeye kumpamagara, mfite sheri, ndakwiyamye ndakwiyamye. Hey, sarukundo ni hatari pe, urukundo ni indwara ndakwambiye. Nuko rero
Kristiana na Josiane byabo byarakomeje. Ariko mbere yaho gatoya uribuka ko Kristiana yateye ivi Musanze. Atera Josiane mwiseneza ivi. Abantu barabyishimira abandi bati uri ya musore ukubona tumureye bakurikiye amafaranga. Mwambwiye mwebwe muri commentaire Josiane yarayafitera. Josiane warufite amafaranga mwizo kuri. Bo gusema mvuze ntyo nago Kristiana yarakurikiye amafaranga. Kisiya yarakundanaga na Josiane byanyabyo. Wenda kubwira gusa cyangwa ni ntanabikubwira mu iki kiganiro. Nzakubwira bose niba mu burenganzira bwo gutangaza icyabaye hagati kuko njye ndakize. Urikumva? Noneho ubwo ngubwo urikumva nawe kudukamera. Urikumva? Nawe waruzi ko Kristiana yakurikiye amafaranga. Wowe ntago ariko warubizi. Oka abantu benshi niko bari babizi. Hanyuma rero byaje kurangira bite rero Kristiana yatereye mwiseneza cyazo Josiane ivi amaze kumuterera ivi icyari gikurikiyeho no gupanga gahunda y'ubukwe barayipanze bamaze kuyipanga Josiane ntago yarahuje idini na Kristiana ikintu cyabayeho nuko Josiane yahinduye idini ava muryo yasengeragamo ajya muryo umugabo arimo bavuga nyine kugarukira umugabo nuko ubundi gahunda zimeze ariko ntago bikuyeho ko umusore yajya muri umukobwa tuzagira ibivuga gutyo abantu bavanga no n'ubuganzwa ho ya ntago ari ubuganzwa mwabyumvikanyeho tsoke ariko bibaye byiza ibyaba byiza cyane nuko umukobwa yajya muri umusore ariko nabwo nta mpamvu ntago byaza kuba impamvu ntago cyabikiraruke batandukanya umusore nawe yajya muri umukobwa njye nuko mbyemera tutabyemera kimwe araza kwihangana nuko rero igihe cyaje kugera kimaze kugera bajya kwiga kwa padiri bigayo ibyumweru ibi bitatu bize ibyumweru bitatu ni bitatu kuko bari bagiye inshuro niba atarecha tunenye gutyo ni ibyumweru rusa cyangwa n'amezi kuko buri kwezi bajyaga rimwe kandi bari bagiye inshuro eshatu biko bari biza meza atatu gutyo ntago mbyibuka neza none rero haza kuboneka impamvu n'abandiye bavuga ngo Josiane yari afite umwana yasize mu cyaro none no Kristiya aza kubimenya n'amagambo yagiye aturuka mu bantu ariko adafite ahuriye no kuri kuko Josiane nta mwana agira mbo simbizi cyeka nimba yaramugize mbere ntaramumenya ariko njyewe nari abantu ba bugufi yabo Josiane twaraganiraga Kristiana tuganira hari byo tuziranyeho nge nabo nubwo bambwira ngo mbitangaze ntatangaza byose naga ngo yakubivuga nabo ntago bakishimira ko mbitangaza ahubwo igihe cyaje kugera Kristiana abona urugendo atangiranye na Josiane hazavamo birantega cyangwa se ayibona mbere y'igihe hari abantu babyibaza ngo uruhare rwavuye he kugira ngo Josiane atandukane na Kristiana uruhare rwavuye kuri Kristiana hari abantu bavuga bati Kristiana ariye Josiane mwiseneza amafaranga amaze kuyamurya arigendera cyangwa se amaze kumenyekana na kampani imaze kumenyekana arigendera oya ngiye nakoreraga Kristiana kuba twamenyana na Josiane kampani yacu ikamwunguka nta bidasanzwe negeze mbona muri kampani ko ikidasanzwe muri kampani iyo kibaye amafaranga ariyongera umushahara wahembwaga bla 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 ibintu bikiyongera nta kidasanzwe rero kigeze kibamo hagati aho ngaho nuko nguko rero ubukwe bwa Josiane na Kristiana bwaje kugira bute burahagarara bahagaze Kristiana nk'umusore abona ibyo yakoze ni danje abona ni sereri urukumva yakundanaga n'umukobwa ahuye n'undi aramurobye asize abandi bakundanaga agiye ku wundi gusubira aho byamubereye hurizo rikomeye cyane nuko asubira kuri wa mukobwa wa mbere aramubwira ati mwambabarira ko nari narabahemukiye umukobwa nawe kubyakira urukumva ntago ari ibintu bya hano hafi sibyo turaganira bose umudamu kubyakira byaramukomereye Kristiana nawe gusubirayo byagize bite byaramukomereye
ariko icyabaye ni icyo ngicyo ari ibyo yabonye atari kumvikana na Jose cyabi tari kugenda neza ubukwe burahagarara nyango nakubwiye ngo bari bagiye kwiga kwa padiri inshore eshatu niba tarenye kandi kwa padiri niba buri kwezi bajya bari mwe nago nibuka neza ariko Jose yari yaramaze guhindura idini umuhungu yaragiye kwerekanwa mu miryango umuhungu nawe yarerekanye umukobwa mu miryango byose byararangiye nuko rero umukobwa aza kubwirwa iyo nkuru nyine ko itagikunze kabana na Kristiyo Kristiyo yarasubira kundi mukobwa ba impamvu nakoresheje amazina yombi murayazi yaba Kristiyo mwaramumenye yaba Josiane mwaramumenye indi izina ry'uwo mukobwa yakundaranga na Kristiyo n'iryo ntari buvuge kuko we izo ni mwababonye ni foto ye ariko nta buze izina ryiwe yaje gusubira aramubwira nti rero naguhemukiye nago nzo buryo abimubwiyemo nako ntaza kubeshya cyaje kubamo nuko Kristiyo yasubiyeyo gusa umukobwa biramugora kumva na Kristiyo nawe nago yabimbwiye ariko nawe gusubira byaramugoye maze kumugora rero biyemeza kongera gute gukundana bakundanye ibya Josiane birapfa ubukebwe buba bugeze bute burahagaze abantu rero muvuga byinshi muti Kristiyo yariye Josiane amafaranga none aramuretse gusa icyo nabakundiye bose nta wagiye kukarubanda ngase byundi cyangwa muvuge nabi babaye imfura ubu ngubu none aha rero ikintu kinzanye kubikubwira uriya musore hafa ahangaha afite ubukwe n'uwo mukobwa yatetaga akamusiga akajya guteta mwiseneza Josiane ubwo bukwe ndabutangaje nige bizabera nzabibabwira niba ngombwa tuganire nawe atubwire icyamuteye gutandukana na Josiane mwiseneza nabyemera niba ngombwa nzaganira n'impande zose mwiseneza tuzaganira kugira ngo bibe clair atazagira ugira ngo Josiane ndabizi ko nta kibazo afite na Kristiyo kandi ndabizi ko nta kibazo afite nta numwe wicuza kubwo gutandukana kwabo ya ndabizi I know ngo ngubwo rero nuko gahunda zimeze abantu bari bazi ko Kristiyo yahemukiye Josiane nta kumuhemukira ntaki abandi ati inkuru mbi kuri Josiane mwiseneza yatandukanye n'umusore bashakanye ati inkuru mbi kuri mwiseneza Josiane yatwitse inda umugabo we arabimenya hari yavuga ibintu byinshi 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 cyane bitandukanye mwibuka ko Josiane bavuze ko atwite mwibuka ko Josiane bavuze ko yafunzwe ngo kubwo gukuramo inda ibintu byinshi byatangajwe ariko ibyo byose nta na kimwe cyabaye Josiane nta mwana afite kuva namenyana nawe nta mwana nabonye Josiane kuva namenyana nawe cyeka niba byarabaye simbimenye ntego yageze afungwa ngo yakuyemo inda ibyo byose nta cyabaye icyabaye nuko bitabaye ngombwa kabana na Kristiyo kubwo impamvu zabo bombi z'umutekano kuzabera mu rugo niyo mpamvu yatumye batabana ariko ni impamvu bombi baziranyeho itaratunguye umwe cyangwa se umwe ngayitunguza undi vete ndakuretse umwe yaretse undabizi umwe nawe arekwa abizi kazarekwa kubwo izo mpamvu zari zagaragaye umukobwa rero ugiye kubana na Kristiyo nari buvuge amazina ye kwaganiriye off mic nambwira ati mana nyagasani bibi ni unihatari abantu n'ubu ngubu barambaza ati ese ubundi ubwuruzuye ufite umutima bimeze bite wowe se wabifata utari wowe anyway tuzaganira pole pole kebera uko gahunda zimeze ariko nuko nk'uko gahunda zimeze bagiye gukora igikwe n'uwo mukobwa ubukwe bwabo buzaba hafi aha ngaha hafi aha ngaha batuzamenya kuntu gahunda zizagenda nimba mwiseneza azabugaragaramo simbizi n'abandi bandi bazabugaragaramo buriya tuzagenda tureba uko gahunda zimeze ariko mu by'ukuri abavugaga ko Kristiyo yatwaye yariye Josiane amafaranga ntayo ntabyo nzi donc ntabyabayemo bavuze ko yakurikiye ubwamamare mbo twaramumenye ariko ntabwo aricyo yari akurikiye
Josiane yakundwaga na Christian. Christian yaramukunze kwa nta kindi cyabiteye n'umwanya bahanye bombi. Kuko bahuye bagiye kwamamazanya habayemo kutumvikana ibyo batumvikanyeho ariko ntibyababuza kuba inshuti bakomeza baganira baza kwisanga rero amarangamutima yabo yahuye cyangwa bahuza amarangamutima birangira bakundanye n'icyo ngicyo cyabaye nuko gahunda zimeze naho bagiye bavuga bati bla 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 yamuri amafaranga yagize ati barabeshye cyane mujye muri abantu bikundanire nabona yeze mbona bavuga kuri gafaranga na aneti murava ngo gafaranga afite abana batatu aneti murava zicuza nta kibazo noze kari umuntu mukuru afite amaranga ama afite ubwenge nimba kuko ibyo ari byo atari prank bari kudukubita aneti murava n'umuntu ufite ubwenge afite ibitekerezo bizima n'umukobwa mwiza kuba yagira amahitamo yo gukundana na gafaranga cyangwa kubana nawe soko atabura umusore wundi umuteta cyangwa abana nawe nuko ari amahitamo yagize nuko ari urukundo yumva afitiye gafaranga bibaye rero abantu babatera amabuye ngo neti murava azicuza niyicuza nyine azicuza nkawe ntago azicuriza iwawe azicuza nkawe kuko bavuga ngo gafaranga afite abana ngo niba ngari batatu umudamu ngese ngo yakoze divorce ryari ubundi kukimwinjirira abantu bimeze bite ajye mureka abantu bakikundanira nibipfa nyine nibyo nibipfa nibyo naho nibidapfa nabyo azaba ari byiza kandi gafaranga se umugabo wenyine waba ubanye n'undi mugore kuko yakoze divorce cyangwa kuko wa mbere batari kumwe kibazo cyaba ari cy'uko gafaranga yananiranye kandi nubwo yananirana azananira murava naga azananira mwebwe biranano guca intege umuntu please biranano guca intege umuntu mujye mureka abantu bikundanire niba bibi nyine mwamwamiye ko bagiye kubana nabyo tuzabimenya mureke tuvuge ibyiza biri kuba ibibi nabyo ni byiza tubote ariko ibyiza tubivuga uko biri ubwigiye kibi nabyo nikigera ariko Imana izabibarinde ntago mbibifurije nabwo tuzavuga bitende bitekerezo bya bitende nuko byumva ariko mu gihe nta kibikira aba rwose mureka abantu bikundana ku rukundo rwogere gafundo rwogere muravu rukundo rwogere niko gahunda zimeze ikibazo cyaba ari cyuko gafaranga ari budashobotse ariko ndabizi ko kugerageza bikanga bibaho ashobora gushoboka agahora n'udashobotse ashobora gusanga nabo bana muvuga batarigeze babaho siko gahunda zimeze abandi bati gafaranga abonye isi mumenye yageze amafaranga abono bari bari kumwe mbere ntibakwiranye nta makomenteri yanyu somo ntabwo aribyo bivuze muzabona ishyano abantu muca abantu intege murakoze cyane Imana ibahe umugisha tuzahura ubutaha nzashaka Josiane mwiseneza muri ino minsi tuganire kugira ngo gahunda zigende fresh ahubwo reka mpamagare numve ko telefone iriho mubaze akazi yuko wari umukunzi we agiye gukora mariage numva ko yabyakiriye nisanga yabyakiriye nabi sinzongera kubimubwira nisanga yabyakiriye neza azama ikiganiro ariko niba ari nabi sinzongera kubimubwira nyine ubwo azaba ari ndi kumukomeretsa kandi ntabwo nshobora gukomeretsa umuntu njyewe Miss Josiane mwiseneza nayibonye nimero ye arampata se Hello? Sir? Jose, where are you? Where are you? Ni Albert, ni onsaba kuri Baraka TV. Umwe wimye ikiganiro. None se umeze neza? Yee, meze neza. None se? Ego.
Nende kuri kamera. Naringu amagaye. Umenye ko umu ex wawe afite ubukwe.